Kameze neza. Cyane kari kumera neza. Gusa ikizami ngenda gikora neza. Ah, ndumva nanasinze. Wasinze. Kandi njye ndi kumva wowe ubwo ndi kujyamo neza, ikizamini kiragenda neza fresh. Twe ndi kubona muri bane mwa. Ngomba kuba uwa mbere. Ubu iki utangiye kandi. Kubona muri bane ndagasika. Dore ijisho rimwe, abiri. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Aka kanya uratangiye. Wavugaga ku by'ikizami. Ikizamini ngiye ngomba kugikora nk'abo wa mbere. Wowe nta nubwo uzancaho. Imibare nagiraga 1.5%, muzaza ndagira 89, niyo make. Umva ndi kumva imibare. Ubundi ubona mbu wa mbere ukagira ngo biba byagenze. Nta mibare iri kumpumuraho, umva. Siri kumpumuraho imibare. Niko yumva, ariko ibyo ngibyo ntabwo ariko tubibara twese. Ubundi ukuntu hano biba bimeze, ukumva? Njyewe mba ngomba kwinywera umusururu, ukumva? Akaba aribwo numva ameze neza. Ikizamini nkagikora nkaho ari njyewe mwarimu wakiteguye. Ndakubwiye ngo bazananduka ahubwo amanota nzagira mu mibare. Uri kubyizeramo neza. Ndi kuvuga ngo ndi Kora kukuramo ku mutima twumve nimba guriho. Ubiriho. Cyane mani. Ako kantu ko noneho ndi kumva. Ahubwo mani zana nkubiteho bwa nyuma. Njye kure basanga ikizami yanatangiye mani. Soma. Ugiye kubona hano njyenyine kandi. Hagiyemo sayini na kosayini. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Kandi nawe kumva wowe. Hagiyemo n'amara ya 12. Nari kanjye mani. Nzani ikizami cyatangiye. Sawa nari binyine ngiye katsibenda. Nawe uzabitsinde mani. Umva njye ngomba kuba uwa mbere n'ubundi bisanzwe mbu uwa mbere. Sawa. Katsigare ndagasoma nari. Sigara ugasoma nari. Ya ni idage. Sigaye isomaho rimwe gasetende gasinda. Aka ngaka niko gatuma mbu uwa mbere ngo nakareka. Aka ngaka ahubwo nani materi ko nawe arasomaho ntacyo. Kambe ndagasoma nari. Ko n'umuntu wakenze buriya abantu basigaye bari kwenga neza. Ko nawe ndi kumva biri gushaka kugira. Si abanyeshuri ko bakenze, ikizamini baragitangira saa 3. N'umunyeshuri nawe izi saha. Mbese ko uje wenyine abandi banyeshuri basize he? Abandi se basize nyine. Ese ko wakerewe? Hari impamvu nagize zihutirwa cyane. Wari muri etide? Ya, ndi muri etide. Mwese mubeshya, hari impamvu nyine nagize zihutirwa kandi nazo zari ngombwa. Ariko uhagaze aho ngaho dutegereza abandi banyeshuri. Sindeka mwigira muri classe. Itegeko ririho ni resi, ntabwo uzi ko mbanza nabasaka. Se ko dusaka uzahora udusaka, ariko igihe wadusakiye wabonye iki? Amayeri se mukoresha ntabwo yazi. Amayeri se uburyo mukoperamo ntabwo ubuzi. Ubwo urajya mu tudakopera. Musigaye mwandika no kunda mukazamura n'amasengeri mugabo. Ubwo se ubona ute ko twanditse ku? Ariko urumva icyo mwarimu aba ashinzwe ni ugucekinga abanyeshuri, sibyo? Yego. Niyo mpamvu rero mba ngomba kubicekinga neza, njya kugufata wunamirije uri muri uri kureba iki se bakunda. Uyu munsi uzi icyo mva ko ariko imibare ndayuzuza. Nabona kopera uzareba. Nzaba mbibona. Uzabibona. Uburyo uzagiramo nka 90. 90 gusa. 90 ntiyagiramo za muhe ibiceri pe. Byibuze nzabusigiramo n'igice. Njye niyize Sinzi impamvu utari kumbwira ngo uri guhumuriza imibare. Muri iyi minsi maze kubibona ko usigaye ukora etide cyane nkabona ibintu. Nsigaye niga, cyahoze mperuka kwiga ku mugoroba umunsi ntabwo nize, ariko nabonye niniga ibyo nize ku mugoroba ndabyibagirwa. Ndavuga ati reka ngumane ibyo nize nimugoroba. Urambeshya ariko wabyukiye muri etide. Aya, muri etide bwo naba nkubeshye nize nimugoroba. Ariko se bwo abanyeshuri ndi gutegereza aho bari. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh yeah. Abakase. Wesha akava mahanga. Ah, ni mati. Uyu munsi uri dore nawe kare kashi. Umunsi ubikara umusubizami. Ndabizi ahubwo nawe ndi kugira ngo medite mbone uko ndabikora neza. Ubu ngubu ikizamura gikora akirasoma aho ndumva kugira ngo ubyemere kubyizeye, uri kumva akirasoma. Yampaye. Ni umwimerere. Nta n'igisubizo cyasubiza na kimwe kibaho. Ubu byose biba byujuje. None ikizama ariko urabona urimo saa 2 n'igice. Ntabwo ari gusa. Igihe saa 2 n'igice. Ubu ngubu akirasoma ikizami. Wirukanka mati nese usanze aho inyuma afite ndakagusigira bakajyana ariko. Oya. Kandi uragira ngo nongere mwirukane. Mwirukane. None nari ndakagusigira. Nzakugurira n'akandi nari. Soma vuba vuba. Ubu ngubu uzi ko dogiteri asanze aha ngaha ndi kumwe n'umunyeshuri wirukanka. Ruka ngo ujye gukora ikizami. Musigira rero utazavuga ngo wenda twarakwima ariko ni materi. Jya gukora ikizami. Utegera ko ndanywa ndangije ikizami. Iruka gukora ikizami. Jya hahandi wanyeretse. Nari n'ibicaye nasigaranye nari. Imate nari butakamaramo. Iruka wibuka amanota niyo ya mbere. Amanota niyo ya mbere. Ako ngako niko karagiye. Amanota niyo ya mbere ahubwo nicaye hano ngaho kirakicaye. Ako nanone nubwo turi abayobozi ibinyeshuri biriha. Ugize ngo iki? Mbega inzoga we. Ako nanone nanjye nsigaye nkunda inzoga kubarusha. Icyo nabyukiye kukadurunya. Yampaye. None nkaba niyogeje n'agace kako. Ndetse mbanze njye kumenya ngo abanyeshuri basibye ni bangahe. Ntabwo ari gusa. Njye kumenya ngo abanyeshuri basibye ni bangahe. Naho bino ngibi byo. Bana njye kumenya ngo abanyeshuri basibye ni bangahe. Mbone kukikuza. Yampaye. None se ticho abanyeshuri bakomeje gutegereza barazajya. Bahagaze Areka imibare iri kumpura mu muraho urajya mu kanya biri kuntukaho. Yewe burajyanga ibintu byiza rwose. Nese niyo imibare wayizi kuri mu mutwe. Ni gute utahagarara ngo wumve yuko ibintu biri mu mutwe. Ariko ticho wumvanye zero byagushimisha. None se nyine umva byagushimisha. Dore wa banyeshuri bose ko amahanga yaje. Ticho none se ko batuticaye kwinjira. Nyine nuko turi kuvuga ku mibare tugeze ku mugoroba. Imibare ndi kumva mu mutwe irimo neza fresh. Zako sayini ndi ntagire kuwumumuraho imibare. Zako sayini ndi kuzumva. Imibare iri kuwumumuraho fresh. Gahunda ni ukugikora ariko. Ese ko tutari kwinjira kubura iki? Ngo baradusaka ahubwo se haracyari abandi bakibura se twarangiye hari abandi twe. Ase mwiwe ko tubanza twabasaka. Nge ngo turakopera ngo cyangwa mwacuza inkota. Nta kibazo. Dushake nta kibazo. Wasanga mwubira nk'inzamu. Oya dushake inzoga iteguye. Ko muri hanze. Ese ko mwarimu yanze ko twinjira. Ticha yuko kubona wije abanyeshuri hanze amasaha y'ikizami yageze. Amasaha ntabwo bigihe. Ese ni mate nabije utabanje kubasaka. Kubasaka se bihore nibinjire bakore. Binjire bakore kwinjira buriya. Ahubwo se kari bakeya. Kari bakeya. Abanyeshuri kari. Okay. Koresha abahari noneho abandi ubwo bazaba barakora. Ukoresha abahari ntabwo bategeza abadahari. Nta kibazo. Urabakoresha vuba vuba. Yampaye. Vuba vuba.